Atari uw'isi. Muhaguruke dusenge, ubwoko bw'Imana. Haleluya. Si ibiyoberanye, si ibidasanzwe ko umwana w'Imana yaba hejuru y'ibihe. Rwose hari abantu batuye hejuru y'ibihe, barahari, nawe waturayo. Barahari barwaye ariko batuye hejuru y'indwara, barahari bakennye ariko batuye hejuru y'ubukene, barahari bafite amasezerano atinze ariko ubuzima bwabo buri hejuru y'ayo masezerano, ntibatsikamiwe nabyo, bari hejuru yabyo, bahisemo kwizera nyir'ibihe. Aya mahoro Daniyeli arimo amanukana mu rwobo rw'intare arayakura he? Iri tuze amanukana mu rwobo rw'intare adasaza imigeri, atavuza induru, iryo tuze ararikura he? Nuko aziranye na nyir'ibihe, umutima we nawe ukaba utuye hejuru y'ibihe. Ntabona umwobo w'intare, ntabona intare zigiye kumurya, arimo arabona Imana yiringiye, arimo arabona Imana yakoreye ataryarya. Iryo tuze nawe waritunga mu mutima wawe, iryo tuze riri mu mitima y'abana b'abasore bagikeneye kubaho, binjirana mu itanura ry'umuriro barireba ko ari umuriro waka, bawongejemo ubukana bareba. Iryo tuze bararikura hehe? Nuko bamenyanye na nyir'ibihe, ubuzima bwabo bakabutuza hejuru y'umuriro, hejuru y'amazi menshi, hejuru y'ibibazo n'ingorane. Inshuti y'Imana, ibibazo ni rusange mu bantu, ariko ababibasha, ababisohokana mu buhamya, ababisohokana hamwe amashimwe, n'abafite imitima ituye hejuru y'ibihe. Reka dusenge Imana uyu mugoroba, Imana ikunamure ibitekerezo byawe, umutima wawe uture hejuru y'ibikunaniza uhagaze muri uyu munsi, umwuka wawe ube hejuru yabyo. Sinzi ibikubihiye n'ibikuruhije, ariko icyo nzi neza ni uko umwuka wawe ushobora kuba hejuru y'ibyo bihe bibabaje uyu mubiri. Byashoboka ko ubugumba butakurya ngo bukurye amanywa nijoro, bukwambura ibyiringiro, bukwambura ibitwenge, bukubuze gukomeza kugendana n'Imana. Byashoboka ko umugore n'umugabo b'abapagani batakubuza gukomeza mu rugendo. Byashoboka ko kwambara ubusa bitakubuza gukomeza mu rugendo rw'uwe neza. Byashoboka ko watura hejuru y'ibihe. Byashoboka ko gutinda kw'amasezerano bitakugundira ngo umwuka wawe ube mu bubata bw'agahinda. Byashoboka ko waba hejuru yabyo ukavuga ngo bitinde bitebuke, Imana yanjye niyo.